Reka nongere mbasuhuze ari nako mbaha ikaze mwe mudahema kubana natwe hano kuri Channel ya Icyizere Family TV mu makuru n'ibiganiro tugenda tugarukaho umunsi ku munsi. Ngira ngo dutangirana n'iyi video mwari murimo murabona, ni video itangira umugore arimo arakubita umugabo. Ibaze nawe watembereye cyangwa se wagiye mu kazi runaka, waba wagiye mu kazi bikarangira uhuye n'umugore wiwawe uri kumwe n'inshuti n'abavandimwe ndetse n'abagenzi bari hirya no hino bagiye batandukanye, mwari muri kumwe aho ngaho bikarangira umugore wawe agukubise inshyi zingana gutya, nyamara uri umuntu w'umugabo, nyamara icyerekana ko uri umuntu w'umugabo ukirinda kuba wasubiza uyu mugore ugukubise inshyi zingana gutya. Tekereza rero nawe wagiye mu kazi, akaba ari noneho byaba ari akarusho, akaba ari nko mu isoko cyangwa se mu mujyi, hanyuma bikaza kurangira ukubitanye n'umugore wawe akagukorera ibyo uyu mugabo mbonye akorewe muri aya masaha. Iyi ni video rero iri kugenda ishicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Gusa ino video ntago abantu benshi bari kuyivugaho rumwe, dore ko bavuga ati ntago bikwiriye ko umugore agomba gufata umwanzuro wo gukubita umugabo we mu ruhame. Uyu ni umugore rero witwa Shadia, twumvise bamuhamagara izina rya Shadia, niba ariyo mazina ye bwite ntago tubizi, ariko twumvishe abashobora kuba bamuzi bari bari kumuhamagara izina rya Shadia. Umugabo we ntago twaje kumenya izina rye, uko byagenda kose. Icyo bapfuye ni iki rero? Icyo bapfuye biri kuvugwa ko ngo uyu mugore Shadia yaje guhamagarwa n'inshuti ze z'uyu mugore, zimubwira ko uyu mugabo we yaba ari kumwe n'undi mugore bari muri rogi. Ariko wanareba ugasanga aho uyu mugore yasanze uyu mugabo we ntago ari muri rogi, mu by'ukuri biri kugaragara ko ari mu ibarabara riri kunyuramo imodoka zigiye zitandukanye, riri kunyuramo abagenzi, mbese ari urujya n'uruza. Uyu mugore rero witwa Shadia yaje gusanga uyu mugabo we ahangaha, ni mu muhanda w'amabuye. Uyu mugore yamuje gusanga uyu mugabo, biza gutuma rero uyu mugore ngo yafatanye uyu mugabo n'indaya ye, ariko wanabireba ugasanga uyu mugore rero ngo yabafatiye mu cyuho, ngo barimo basambana. Ariko abanareba uburyo umugabo yambaye ijaketi, yambaye ishati, yambaye ipantaro, ukibaza se babikoreye mu nzira, se babikoreye mu ibarabara, se byagenze bite mu by'ukuri? Nyamara wareba uyu mugabo kuba atafashe icyemezo cyo gusubiza uyu mugore ngo amukubite, uyu mugabo ni icyemezo cy'ubutwari yakoze, kubera ko ari nk'umugabo wakoze ibi ngibi uyu mugore yakoreye uyu mugabo. Mu by'ukuri sinumva ko uyu mugabo yaba akiri mu maboko ye, RIB yakaba yamutaye muri yombi. Ariko ukibaza ni kubera iki uyu mugore we yaba atarafungwa, bitewe n'uko yandagaje umugabo we. Kuba yamukubitiye mu ruhame ni icyaha uyu mugore yaje kuba yakora, kuko yamukubitaguye inshyi mu matwi, hehe mu maso atarobanura. Umugabo gusa yabaye umusirimu, aba n'umuntu w'umugabo, yirinda kuba yasubiza uyu mugore we, kuko urebye ibigango by'umugabo ukareba n'urutege umugore we afite, mu by'ukuri uyu mugabo abaye yamusubiza uyu mugore ntago byaza kumugwa amahoro. Gusa iyo urebye ku mpande zigiye zitandukanye hirya no hino, hari igihe ureba ugasanga abagabo na bamwe bagenda bahohoterwa, nk'uko wareba mu by'ukuri ukabona abagore benshi bagenda bahohotera abagabo mu buryo bugiye butandukanye, nko gukubitira abagabo babo mu ruhame, cyangwa se bakabatesha agaciro mu ruhame. Barahohoterwa ahubwo nuko birinda kuba babigaragaza, ngo badasekwa, ngo umugabo ngo ntiyarega umugore ngo yamuhohoteye, ngo umugabo ntiyarega umugore ngo yamukubise, ngo yakitwa inganzwa. Rero abagabo benshi bamwe na bamwe bagapfira ifiyeri mu buryo bwo kwirinda kugira ute guseba ngo bakubiswe n'abagore. Ariko uko byagenda kose abagabo benshi barahohoterwa. Uyu rero ni umugore bari guhamagara izina rya Shadia, ngo utuye mu karere ka Kicukiro. Uko biri kose rero, ari nk'umugabo wakoze ibi ngibi ashobora kuba yaba yatawe muri yombi, ariko turamenya impamvu nyine, kandi nta n'ibintu byinshi twabivugaho kuba uyu mugore atatawe muri yombi. Ngayo nguko abagabo namwe mukomeza kugenda muhohoterwa, mwihangane,
nuko nyine nta kundi byagenda, mugomba gupfa kigabo cyangwa mugahagarara kigabo. Shimire mwe mwese rero twabanye, mbifuriza ibihe byuzuyemo byiza byose mwifuza. Njyewe ndi Isaac Niyonshuti.